Okay, mu gitondo baradutera, baradutera nibwo je nakomeretse. Ako hakomeretse n'umwe wacu ariko we yagiriwe amahirwe akiravuga ntago yacitse igufwa. Je wenyine ngirisho kibazo ndakomereka ukuguru igufwa yacika. Ndangije gukomereka baranikorera nyine banjana mu bitaro mu kanya. Bukeye, bakwikoreye bukeye. Banikoreye nyine uwo munsi. Ikindi cyongeyeho abantu batabare. Abantu batabare bagende baje gufatikanye n'abandi batabare baje gufatikanye n'abandi bari muri ibyo bibazo nubwo batugwanya abafurero n'ababembe n'abanyintu ariko umutwe wabo ni leta leta nibafasha umujenesi araza kintu kirurenge yarenga hajya kukivumu mu basirikare bakamuheza ibikoresho akatugenze kwica umunyamurengo murangizi barafatikanye na leta bose zanarimba leta ikaza nayo ikadivasinga ikica abana ikica ababyeyi abantu b'ingeri zose bakatunyaga bakatwangiriza ibyacu ariko nyine ibyo bintu ni leta ibikora ukurikije wowe uteze amatwi ibiganiro bica kuri BMC Radio and TV Voice and the vision of the people, mother of channels. Abadukurikiye mwese muri ku migabane isi itandukanye, abanyamurenge, abumva ururimi dukoresha, abanyarwanda, abarundi, abanyamasisi, turabakiriye tubaha ikaze mu biganiro. Tunashimire abakomeza gukora subscribe kuri channel yacu n'abatarayikora nanone tubasabe kuyikora kugira ngo ibiganiro bihaciye muze mubibona kandi ndizera ko bibafasha ari nayo mpamvu abenshi batugira inama bakatubwira ati kuraje mukomereza aho ngaho kandi tubiha agaciro abandi babona icyo dukoze kitari cyiza bakatwandikira nanone bakadukosora nabyo tubiha agaciro cyane mukomereza aho kuko ibyo dukora nimwe dukorera nitwa Bonfise Gapangwa umusore turi kumwe murabona ko afite imbago bigaragara ko afite ubumuga sinzi ko nabyita ubumuga uyu musore yarasiwe nanone mu bwicanyi bukomeje gukorerwa abanyamurenge hariya mu gihugu cya Congo mu misozi miremire yo mu Minembwe muri Sud Kivu ndetse ku ndondo za Rurambo hose za Mibunda aho nahatuye abanyamurenge hamwe kuri none hatagituwe kubera ubwicanyi bukorerwa abanyamurenge bityo rero abasore n'abaturage muri rusange bagiye bagigwaho ingaruka zitandukanye uyu nawe akaba ari umwe mu barasiwe muri ubwo bwicanyi ariko agira amahirwe ararokoka dukomeza rero gukorana ibiganiro nabo kugira ngo turushirizeho kubamenyesha amakuru uko byifashe impamu n'ukuri kubwicanyi bukorerwa abanyamurenge uyu musore rero nawe yaje kwivuza hano muri Kenya ndagira ngo abibwire hanyuma tuganire nawe atubwire amakuru kuri iriya ntambara n'ubwicanyi bukorerwa abanyamurenge waba inzozi zawe ari ukwikorera business waba warabuze aho uhera cyangwa wumva igishoro utagifite hari online business idasaba igishoro wakorera aho uri ku isi hose cyane cyane ababa mu mahanga nka Amerika, Canada, Europe, Australia ndetse na Afurika umva kandi ababyeyi badafite abarezi ndetse n'abandi mwese mwifuza kwikorera kubisobanuro bihagije wakwandikira uwitwa Judith Kajambere Kado kuri telefone zikurikira guteranya 16 15 54 69 53 54 nanone kandi wamwandikira kuri website ye ariyo irinaho ibisobanuro byinshi www.judimuriza.com Facebook page ariyo icaho n'ibiganiro akora kuri video wakwandika Judith Kajambere Kado nanone email yiwe ni judithemutamuriza@gmail.com wakwandikira nanone witwa Mwiza Aline kuri telefone ikurikira guteranya 13 25 63 38 79 79 website ni www.alinemwiza.com Facebook page Aline Mwiza email info@alinemwiza ntucikwe n'aya mahirwe amakuru yawe meza witwa nde jewe nitwa Irakoze Ndabarishe mu rugo akaba ari mu Karingi mu Minembwe
Mumikarati mine mukaringi mukaringi murugo ni mukaringi ivuge nk'umunyamurenge nyine kujya bazabibwirana njeho nitwa yakoze ndabarishe ndumusita rumusita ndumusita murugo ni mukaringi ariko bimwe dusigaye tutura hano mu gihe cyake nyine kubera ubuhunzi muzeye yarashaje yitwaga gatware umubye wawe yarashaje yarashaje papa wacu mama wawe papa uracyafite mama wawe ndacyamufite uri umusore cyangwa urubatse ndubatse mfite umudamu n'umwana mfite umudamu n'umwana irakoze ufite imyaka ingahe niba atari banga imyaka imyaka ndibaza ko atari myinshi sinjibuka neza ariko kirenze 20 kirenze 20 irakoze niwe tugiye kuganira papa wawe yishwe n'iki yari umusirikare muri Congo hanyuma uyu munsi tugiye kuganira ku kibazo wagize cyo kurasigwa mu ntambara mu minembwe sense niba ari minembwe araza kutubwira ariko reka dutangire nanone utubwira amakuru kuri buriya bwicanyi n'intambara igize igihe ivugwa muri ya misozi miremire wewe nk'uwo habaye iriya ntambara yatangiye ryari yatangiye gute nono iriya ntambara yabaye muri Congo yatangiye kera yagwanye basogukuru n'abasogukuruza kugeza n'abadata no kugeza kuri twegu nyine iracyaturi inyuma tubakomeje nyine kutwimika intwaro ariko intambara yatangiye kera kuko mbitekereza njyewe ntabwo namenye igihe yatangiriye kabisa ubwicanyi bukorerwa abanyamurenge bwatangiye kera ariko intambara yagize ingaruka zikomeye ku bwoko bw'abanyamurenge muri ino minsi kugeza aho basenyegwa amazu bakanyagwa inka zabo abandi bakagenda babangara bahunga ahantu hatandukanye ngira ngo yabaye muri ino myaka ine ishize wewe wari uhari wari uri ruguru si byo nono iyi ntambara yasa n'iyakomeye cyane 2017 nikabwo intambara yatangiye yakomeye cyane ku bwicanyi bukomeye bw'abanyamurenge batangira kwica abantu mu minembwe birukana abantu mu byabo izira ntambara ziraba indondo irasambuka icyuma gato kirasambuka minembwe nayo irasambuka impande zimwe zimwe zo hirya no hino ariko imana ikaba ikomeje kuturindira nyine hari minembwe abantu barataha nta kibazo nubwo bakomeje nyine gukorerwa ubwo bwicanyi ntibiba byoroshe kabisa iyi ntambara igusanga hariya mbere y'uko uraswa wakoraga iki jewe narigaga naragiraga n'inkatu warigaga wigaga mu mwaka wa kangahe isomo nigaramo nzari kubwira turi twenyine nta kibazo nzari kubwira ariko waretse amasomo kubera impamvu z'intambara naretse amasomo kubera impamvu z'intambara hanyuma wararashwe warashwe bigenze gute byari jeho narashwe 2020 hari mu kwezi k'umunani ku minsi 18 nibwo nakomeretse twari nyine muhira mu mago mu karingi bukeye aduhira dutera ongerijwe twari mu karingi twari mu karingi aduhira dutera nyine twari ku marondo nyine kuko babivuga kuko nyine twagendaga nyine ducunga ipembeni y'abaturage aho batuye noneho kugira ngo tubarindire umutekano noneho ga niyo twari twaraye bukeye mu gitondo ducunze irondo turategwa turangije gutegwa n'abande tutegwa ntitubazi ariko nyine n'abanzi bacu bapfurero n'abembe n'abaki ni benshi n'amoko menshi ntitwabasha kuyatandukanya baradutera barangije kudutera n'icyo gihe twakomeretse twari twaraye ku irondo twari nk'abangahe bukeye mu gitondo baradutera barangije kudutera nibwo ejo nakomeretse ariko hakomeretse n'umwe wacu ariko we yagiriwe amahirwe akiravuga ntabwo yacitse igufwa je wenyine ngirisho kibazo ndakomereka ukuguru igufwa riracika ndangije gukomereka baranikorera nyine banjana mu bitaro mu karere bukeye bakwikoreye bukeye banikoreye nyine uwo munsi banjana mu bitaro nahageze akanya gatoya bahita banjana ku kiziba bongere ku kiziba banuruza indege uwo munsi ni ukuvuga ngo nje ntabwo naraye mu minembwe
Wewe kubera ko ari wababaye cyane. Nana wababaye cyane kandi je nagiriwe n'amahirwe kuko indege zari zihari zari harayi bukavu bahise bazihamagara ntago batinze cyane kose. Indege itiza kuko nje ntabwenge nari mfite na bangashije mu bitaro bahita barakurashe utakaza conscience mu buryo utamenyaga ibiri gukogwa. Ntago ndatakaje conscience cyane ariko nageze madego bantera anesthésie générale y'umubiri wose. Kuko ibyahabashye nabibonye. Ibyahabashye nabibonye indege yarabahamagaye indege tabize indege iraza nukize birantora bashira mu ndege iranza ngeze bukavu taramenya amakuru. Numva kuko nari meze nabi cyane. Naje kumenya ubwenge neza ndi bukavu. Nibwo naje kumenya ubwenge neza turutse bukavu kuri general. Ugeze bukavu no ngeze bukavu bashira mu bitaro bakomeza kumvura ariko batuvura nabi nyine kubera nyine bano ari abanzi bacu tabanye murenge bahavuraga nyine n'abanzi bacu batuvuraga bakomeza kutuvura nabi tuvura nabi kubavura nabi uvuga ni gute batuvuye nabi mu buryo ntibatwitagaho ntibatwitagaho ngo badukorere ibikenewe. Ahari abavuga ko bagera bamwe bakabatera amazi cyangwa ubushize naganiriye n'umusore umwe arambwira ngo bamushiraga isukari mu gisebe mu gikomeri n'abandi bavuga ko babashagamo amafafa mubo wabonye cyangwa ugite cyangwa ibyo bintu ushobora kubihamya ko ari ukuri. Njeje nibyo niboneye nje bakadashiramo none nk'iveri y'isukari ku munsi banshiragamo nk'iveri y'isukari ngo kugira ngo inyama zizamuke vuba zikure igikomeri gikire. Ndango wabonye hano wahabonye ngo munini bagashiramo isukari kugira ngo inyama zizamuke kandi kuri isukari ni igikenya igikomeri kikama gihura ku iyinga rimwe ariko imbere kikiri kibisi. Amafafa badushiramo bayadushiragamo we naje bayashizemo barazaga bakagukorera pansema bamara kugukorera pansema bakagushiramo amapamba bagahambira kugira ngo bigende gute. Natwe ntitwabimenyaga baratubwira ngo ni ukugira ngo amaraso atava cyane ngo aya mapamba ngo niho ngo bazabareba ngo ingene inyama zihazwa gukura ngo iyo bayishizemo ngo bagasanga ko bayishizemo ngo atari ku imeze imbeha iguma kuzamuka ngo niho bamenya ko ukuguru kwakugenda niko twebwe batubwiraga. Hanyuma waje kuva i Bukavu kubera iki? Naje muri Bukavu nyine bitewe n'ubwo buvuzi bwa feke nkako twavuga bwari ubuvuzi nyine butameze neza ariko sinanije nyine muri ibyo bitaro twari benshi nibwo njewe nahisemo twahisemo turi benshi twondibuka ko twambutse kuri Goma twari batandatu imbere yacu hajabutse bane nyuma yacu nako tujabuka turi batatu urumva twari nka barindwi. Tuje kuri Goma twaraye mu mazi muri bato bukeye mu gitondo turaba kuri Goma baratwakira muri Sesere ariko muri Sesere bakiraga umuntu ufite igikomere umuntu udafite igikomere ntibamwakiraga niyo yo yaracitse gufwa ntibamwakiraga kuko wowe wari mu bayo je nari mu bantu bafite ibikomere. Uvurirwa kuri Goma barambaga nshike barambaga ngo kubareba ngo amagufwa ukuntu ameze bagomba nyine kukorera bene ibyo ngibyo bintu bitameze neza ariko paraporo y'Igoma ni Bukavu Igoma ni kaba bamvuye neza kuko navuga Igoma nahagize muri ibyo bitaro nahagize amezi atatu muri Sese kuko banambikaga igisima ikintu gukira sinzi ikintu bakoraga hano kuguru bakakinambika baje gukora pansima bakagikuraho bamara gukora pansima bakagishiraho noneho igikomere kimare gukira banshiraho isima banambika isima yaheraga hano gutya ikaza gutya ikagera ahangaha irangije noneho kugira ngo igufwa noneho rikomere ngo bari barihujije kugira ngo igufwa rikomere yasima ifatije noneho bigeze aho ngaho bansezerera mu bitaro ngo ntahe ngo nzagaruke ngo igufwa ryarahuye bampeze ukwezi n'igice ndagenda mu rugo hariya kuri Goma nyine aho nari mpanze nanabashimira bampangiye neza cyane n'abantu b'abagabo banitayeho ndangije gutaha ngira ukwezi n'igice byasoma banshizemo bukega nsubirayo kuri randevu bari bampaye ngo shike basatuye yasima bamare kuyisatura bayikuyeho numva akaguru nyine kaza kamakoro kazwiye ngo ni ambaraje ambaraje neza yamiguruka mu kirere nakumbwira gutya kakama kaguruka nk'iri kari koroshya narimenyereye igisima
nuko barangije ku kikinkuramo baravuze ngo baje kuncisha muri radio ngo bare ku gufuka ryafatanye turangije turagiye duciye muri radio turangije guca muri radio barambwiye gufuka ati rafate neza ngo baranambika indi sima ngo ngende ngira meza ameza abiri ndanga nanga kuba nambika indi sima ndavata kuba ngo banambika sima kuko nari mfite ububabare bwayo bwinshi nari nyigiranye igihe bakambwira ngo banambike indi kandi akaguruka ari karanyunyutse cyane kuri ubwo ngubwo nanone mpitamo kuba nambika iyindi barayinambika bampeza amezi abiri ariko ntibanereka kirishe bampisha kirishe banga kuyinereka turataha turaga ngo batwereke kirishe baranga turataha turangije gushika mu rugo bukeye abagiraneza nyine batanga ubushobozi bwo kuvuga ngo nzaje guca muri radio mu bindi bitaro nuko ndagenda nyura muri radio mu bindi bitaro ndangije kubinyuramo usanga igufwa rirabushanye turangije usanga igufwa rirabushanye ndataha nageze none nk'iminsi itatu imuhira ongerejwe nageze nk'iminsi itatu imuhira ndangije ndagenda nja kuri ibyo bitaro nyine bampimye aho nigoma n'ubundi nigoma mu bindi bitaro ariko apana bijya nahitiyemo noneho kujya bijya bari bangije neza nanze kubisubiramo noneho barambaga ndagenda nyine wari umunsi wa gatatu ku minsi itandatu y'ukwa kwanza ku minsi itandatu y'ukwa kwanza wari umunsi wa gatatu ndaharaye buraca na kane ndayaho mu bitaro bacya na kane dogiteri araje banjana nyine muri buroke ahantu nyine baza babagira ngo nshike nyine bantera anesitezi bantera anesitezi y'igice cy'epfo kuko ntibantere jenerali kuko izigira abantu nabi barambaga amaraso aranshirana mfitamo umwuka urashira umwuka uragenda wose urashira banshiramo ibintu hano gutya umwazuru no mu kanwa amasonde babishyizemo barambaga baramara bamare kumbaga babikuramo barangije kubikuramo nari meze nabi cyane banjana ahantu muri swe ahantu bazabajana indembe ngo ni muri swe ndahagiye aho ngaho nahageze nka saa mbiri z'ijoro kuko nanije muri buroke ni saa sitandatu barambaga nyine barambaga hano guca ukuguru kose bashyiramo tije barangije kuyishyiramo ndagenda aho ngaho muri suwe nahavuye ni saa zirindwi z'ijoro ndagenda nsubira ahantu muri sare nyine nari ndi mu cyumba cyanjye nari ndimo bakomeza nyine kumvurira aho ngaho nubwo nyine bitari byoroshe nkava cyane ibikomeri icyuma kugira ngo uze hano muri Kenya wavuye Goma ariko naho ubuvuzi butarakunda navuye kuri Goma ubuvuzi kuko bwananiranye umaze kugera hano muri Kenya rero ubuvuzi bwawe bumeze gute ubuvuzi bwanje hano muri Kenya naraje nshika hano muri Kenya ndangije gushika hano muri Kenya nja mu bitaro hariya bypass ya bitaro bakomeza kunoza ibikomere nari mfite baramvura hari hatangiye kujyamo ama infection barayavura arakira kuri ubu ndikuru kumeze neza bukeye ndagenda nje ahantu mu bitaro baza bita Kinyata babanjisha muri radiyo barangira ngo kumeze neza nta kibazo uko biraza bikunda ariko n'ubundi uracivuza uracisuzumisha ariko n'ubundi ndacisuzumisha ndacyafite kwivuza cyane kuva urashwe kugeza kuri none ubushobozi ukoresha buva hehe mu kwivuza ubushobozi mutuvuza yego ubushobozi buva muri mahoro niyo yabashije kutugirira neza iratuvuza na famiye mahoro yaragaragaje yakoresheje uko ishoboye na famiye baragaragaza bose barafatikanyije kugeza kuri none mahoro iracyagufasha cyangwa ahasigaye na famiye ubu nyine mahoro irasa nk'idufashe kuko bagenda baduheza amarendevu iradufashe ariko bose na famiye barafatikanye mu Rwanda na bande twumva ko harimo abafurero ababembe abanyinto bakavuga ko barimo na redi tabara kandi wabaye mu migwano hari abo waba wariboneye muri abo bantu bose bavugwa
abo ngabo abo ndetse bavuga ko na FRDC yifatanye nabo ngabo abenshi bose nubwo nubwo batugwanya nubwo batugwanya abafrero na babembe n'abanyintu ariko umutwa wabo ni leta leta nibafasha amujenesi araza kintu kirurenge yarenga hajya kukivuma mu basirikare bakamuheza ibikoresho akagatigenze kwita umunyamurengo murangize barafatwanga na leta bose zanarimba leta ikaza nayo ikadivasinga ikica abana ikica ababyeyi abantu b'ingeri zose bakatumyaga bakatwangiriza ibyacu ariko nyine ibyo bintu ni leta ibikora barafatwanya bose wavuze ko wari utuye he munimba je nari ntuye mu Karingi Mukaringi ubu ngubu abaturage barahatuye cyangwa naho harateye Mukaringi nta abaturage bahatuye abaturage batuye hino uje mu basinga hano kwa ahantu haba abagabo basita nkaho batangirira hano gucyaje mu basinga niho abantu bahereye ariko nko Mukaringi imbere iwacu na za bijumba nta bantu bahari wewe rero nk'umusore w'umunyamurenge wabaye hariya ubona icakemura kiri ikibazo kiri hariya intambara ikarangira amahoro akabariki je nkuko mbitekereza kiri ikibazo cyabereye hariya ni ikibazo kitoroshe kuvuga ngo gikemuke n'ibintu bitoroshe ariko babihagurukiye abakuru bande abakuru bacu abakuru b'igihugu abakuru b'igihugu batabigizemo uruhare nibo bobirangiza iyo nzira idakunze kuko nimba FRDC ariyo ihagarariye amitwe nk'uko bivuze birumvikana ko nubundi ari abakuru igihugu barimo babikora mu gihe iyo nzira itakunze urabona igisubizo kizaturuka nta gisubizo gihari ntabwo bizakunda kwigwanaho abanyamurenge bigwanaho wari umwe muri bo ubona nta gisubizo bizatanga kirahari kimwe igisubizo kirahari ko kwigwanaho kandi turiho kubera twigwanyeho ariko nubwo twigwanaho irantambara abakuru b'igihugu badahagurutse ngo babyamaganire kure bavuge nyine bahongaza abasirikare babo neza ariko nibo batuma abasirikare babo kuje kwica abaturage ariko twigwaneho nayo yigwanaho nyine kubera nyine ibyo bita hanyuma abanyamurenge bo ubwabo urabona bakwiye gukora iki ari abari mu gihugu n'abari hano umaze kubabona abanyamurenge benshi abari hanze y'igihugu ubwoko bw'abanyamurenge nje buto nababwira ko ubu ngubu nishyira hano n'ubumwe bakagira ubumwe bagasabana bagakundana buri kintu cyose mbese ikintu cyose bakagifatikanya bakagira urukundo bakagira ubumwe bakareka kugenda bagira amacakubiri kuko nibahuza bagashyira hamwe bizagiraho bigera irakoze wambwiye ko warashwe 2020 ubu urumva ko umwaka urashize ndashaka kumenya ubuzima imyaka ibiri igiye gushira umwaka ubuzima wari ubayemo utararaswe no kuvurashwe ugatangira ubuvuzi bwiza kuri none niki cyakugoye cyane muri ubwo buzima bwahindutse wari muzima ukaba wararashwe kugeza none niko ubona kikugoye mu buzima bwawe nk'imbogamizi urumva imbogamizi ntizabura kuko ntarakomereka nari umuntu muzima nari mfite imbaraga narakoraga nakoreraga urugo rwanje kuko mfite famiye mfite umudamu n'umwana mu kivinagize bino bibazo noneho nibyo byambara imbogamizi kandi bararya baranywa barambara ibintu byose biba bikeneye byo mu nzu nyine nawe urabyumva urabizi ibintu biba bigoye cyane bikagora cyane kuko singikora ubu nega turavuga ngo nabaye nk'ikimuga nitako twabivuga ariko imbogamizi ntizabura zo gukomereka nakoreraga urugo rwaje nakoraga ibishoboka byose naje nari umwe n'abanzi ariko ubu nyine sinkihambikora nyine kubera ko ikibazo usibye ubuvuzi mahoro igufashamo hari ubundi bufasha ubona butari uko kwishyurira ibitaro ubuvuzi mahoro iradufasha ku bintu by'ubuvuzi ariko ku bintu bijyanye n'amafamiye ntabwo ari cyane ariko ubuvuzi nibwo badufasha ubuvuzi nibwo baradufasha bishoboka ko bashobora ariko ibintu by'amafamiye nyine bigiye bigira imbogamizi ntabwo ari cyane urubyiruko bagenzi bawe b'abanyamurenge bari hanze y'igihugu wababwira iki
icyo nababwira nababwira nyine kugira ubwo bumwe ikindi cyongeyeho abata abantu batabare abantu batabare bagende baje gufatikanya n'abandi batabare baje gufatikanya n'abandi bari mu byo bibazo icyongeyeho abadatabaye nabo bakoresha ibindi bishoboka byose bakoresha ubundi buryo badatabaye bari no mu mahanga bakoresha ubundi buryo buryo ni byinshi bakora ariko abantu batabare nicyo cy'ingenzi irakoze ndagushimiye kandi pole cyane abadukurikiye by'umwihariko abanyamurenge n'inshuti z'abanyamurenge murumva ko uyu ni umuntu ngira ngo siwe wa mbere mubonye uyu siwe wa mbere mubonye tuganira mu bagize ikibazo ni benshi abasore bari hano bagira ibibazo ku rugamba kandi ubutumwa batanga ngira ngo bubageraho kandi ndabibona by'ukuri shimire n'abantu bagiye babafasha nk'uko bivuze ati mfite umuryango nkeneye kwitabwaho birakwiye nubwo mahoro imufasha ariko ntabwo imufasha 100% muri needs ziwe nk'umuntu w'umugabo murumva ko akwiye gushigikirwa mu bundi buryo nanone kandi ubutumwa atanze ku basore b'abanyamurenge ati ni byiza gutabara ababishoboye bakagenda batabishoboye bagatanga imisanzu birababaje kuba waba uri umusore w'umunyamurenge udafite icyo wakora muri iki gihe muri ibi bibazo kuko birakureba niba udashoboye gutabara umusanzu wawe hari icyo wakora dushimire mahoro n'ababigiramo uruhare bagize umuryango wa mahoro kugira ngo bakomeze kuvuza aba bantu murabona ko by'ukuri murebye biteye agahinda kenshi kandi nawe ntabwo byamuturutseho yagwaniraga ubwoko n'igihugu ariko ni umugabo kandi turamushimiye kandi Paul uzakira mana cyane abakwifuza kukuvugisha no kukwandikira no kugushigikira ufite nimero ya telefone wabaha ukayivuga nimero ya telefone ndafite nayibaheza yivuge kanyereye hano kuri telefone kuko naguze simu kadi ejo bundi nari ntarayifata mu mutwe neza ako noyibaheza nta kibazo hariho 254 please 254 yes 0 1 1 4 7 5 3 irakoze ndagushimiye kuba duhaye umwanya ndizera ko abantu bazagushigikira kandi ukivuza ugakira kandi pole uri umuntu w'umugabo kandi w'intwari mu bwoko bwanyu bw'abanyamurenge abadukurikiye mwese turabashimiye abatarakora subscribe kuri BMC mwibuke mubikore muze mukomeza mubone ibiganiro mwari kumwe naje Bonfise Gapangwa ku buhanga bw'ibyuma nari kumwe na Kanyamukwengo David yakoze kudufasha nawe twari kumwe muri iki kiganiro murakoze cyane.